uriya mutabaza ari mukase kiwe yego ntarwaye igicuri ntarwaba dayimoni abamwita umusazi si umusazi afite ibyari gukora nese apostle nkawe nka apostle mugenzi wawe apotre mugenzi wawe kutagize gutya nibura ngo muhamagara umugire namubwira ati kora gutya na gutya cyangwa mumuteranyiriza areke gusenga wamuhiyize wamuha iyo gusenga kuko reba nawe nawe wamuha iyo gusenga azi gusenga yirijuje muhuye none aho uhuye na mutabazi none akanokanye niki wamubwira muhuye namwe mubwira ko afite imana yo kubwiriza ubutuma bwiza ko yanimiswe kuba potere kwakwiriye kugaruka mu muhamagara bikamurinda kuzajya imageragere bikanamuhesha kuzasazira ari mu gihugu aguwe neza akarya imbuto z'igihugu kiwe akunda nka urumva atari ko sakoze kuba wafata umukozi w'Imana ukamubwira ati ntiwongere kuvuga ceceka ubwa potere ubwa murwa n'ababuguhaye hari uburyo hari uburyo butatu bwambura icyambere ubwamburwa n'Imana kuko Imana yaguhaye kuba apostolique kakubira ngo genda ushinga amatoro uhagare muri inshingano Imana irayikwambura hari uburyo bwa kabiri urwego rwayiguhaye cyangwa mungana cyangwa rugukuriye ukwamburiye apostolique hari uburyo bwa gatatu umuntu ayiyambura ubwa ushaka kuyiyambura ugatangira gukora bitajyanye ni apostolique niba Imana itarayimwambuye ashobora kuba yarayiyambuye niba atarayiyambuye n'abantu bashobora kuyimwambura bati ibyo akora si byo umusesenguzi bita Rwema we yagaragaje ko abantu bo kuri dimasiyo ya kane baba bigaragaza uko batari inyuma nk'imbere ukaba wambaye wenda nk'urugero yagaragaje ishati yashanyutse inyuma ugashyiraho ikoti hasi wambaye ikweto byacikaguritse bari kuri dimasiyo ya karindwi arangije ahita agaragaza ko ariko aposto mutabazi nawe yari ameze ese pastor ko hari abakozi b'Imana basigaye batukana nk'ejo hari umukozi w'Imana twaganiriye ikimisagara aramwe mu masharene yaramututse ngo nagasimba inde umukozi w'Imana ye bita Karose ngo mu masharene yaramututse ngo agasimba bamuhereza agasimba pe ubusi umukozi w'Imana nantuka nanjye ndi umukozi w'Imana nzajya kwivuga kuri YouTube nzavuga ngo ishyano ryaraguye none se nk'ibyo ngibyo yewe pastor bampamagaye akantuka najya kuri YouTube ngo pastor yantutse nakwiyubanganya tunahuriye nakankubita urushyi nabigira ibanga kuba rero yamwisa agasimba nawe akajya kwivuga kuri YouTube uwamwisa agasimba yacumuye uwo nawe wabivuze kuri YouTube yacumuye ejo nibwo umusore witwa Princekid yaburanye aburana bivugwa ko uyu musore kubera abakobwa bagiye bamuca imbere harimo bamwe yagiye yakaruswa igitsina hari uwo twaganira yarambwira ngo ese wowe bagusize hariya biriya bintu kwagwa n'ikintu butabikora nkamwe nk'abakozi imana biriya mubivuga hiki gutatereta se iyo umusore adatereta bavuga ko intama yamukandagiye impamvu yateretaga nuko ari muzima none se iyo urebye nk'abakobwa bitabira irushanwa rya Miss Rwanda urabona n'abakobwa beza cyane bagiye baca muri iri rushanwa hari abavuga ngo kiriya nacyo ni ikigeragezo kuba abakobwa beza nk'abariya ba Mutesi Jori ba Muheto abakobwa nyine ubona bagaragara neza ngo baraciye imbere uriya musore kiriya nacyo ngo cyabaye ikigeragezo neza abagore bose tuzahura mu muhanda n'abanjye none se wabo baba bashaka kuvuga yuko uriya musore yaryamanye n'abariya bakobwa bidutukira abakobwa niba ari kurushama urukiko ruzaca imanza kubayobora none se buri intumbero iyo abakobwa bose baca imbere ye Miss Rwanda ntigende neza ngo abone amafaranga yari kwishima ibyishimo by'umuyobozi wa Miss Rwanda si abakobwa bamuca imbere ibyishimo nubwo kampani ikora inshingano zayo ikinjiza amafaranga kuba rero abakobwa bari guca ari imbere none se we yambaye fime atareba ko abakobwa ari beza barya bagabo se bararaga muri minsi bose n'abakunda minsi hari abaje gucagura aba diaspora baratega batega indege bakaza muri minsi Rwanda baje kureba no muri gereza bafunga umuntu baragufungura umusore ukandikira agapapuro sheriyo ati sheri etiskwiti ati ndagukumbuye ukashaka ahantu ugahisha umupfundikizo w'isorori cyangwa ahandi kakazagera kuri sheri wawe ati sheri sikwiti ndagukumbuye none se wahafungiyeho ubugabo bwe bwarapfuye buracyakora kuko ni umugabo ni muzima hafunze umubiri ariko ntabwo ubugabo bwapfuye kuba rero umusore yatereta ikimenyetso cy'uko ari muzima ese urabona biriya yari akwiye kubikora akamubwira ati wazambaye happiness inde Princekid
None se ubo niba mufunguraho nazaterita abanyeshuri baje mu ishuri kugira ngo ubigishe ubumenyi ubumenyi wowe utangiye kubaterita watandukiriye hari nk'umu pastori ejo bundi wari wahanuye ngo Princekid ngo arafungurwa arangije birangira ahubwo urubanza rubereye mu muhezo nkabiriya habura buhanuzi n'iki mu buvuga mu nkamwe abakozi b'Imana barashaka kwereka isi n'amahanga ko ari abahanuzi satani nabo rero azerekana ko atari abantu niba bashaka guhanura nibaze tubigishe guhanura tubabwira uburyo umuntu ahanura imyaka 20 ikazarangira atavangira ahubwo umuhanuzi ni wari guhanura cyagiye misi cyuki ati imana yanyeretse ko misi rwanda azafungwa nta munyarwanda ubizi uwo niwe yari kuba ari umuhanuzi ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV abari mu majyepfo amajyaruguru y'iburasirazuba iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tutiyaje na mwese muri hanze y'u Rwanda aho uri hose kuri urugendo TV turagusuje by'umwihariko wakoze subscribe kawugera no gufungura kino kiganiro tugiye kugirana n'umukozi w'Imana Apostle Yongwe Joseph tugahe kaze kuri urugendo TV murakoze iminsi myinshi tutabonana cyane yo turaho turashimira imana ko mbona wabaye inzobe na mavuta uko umuntu yigize niko aba ese wigize inzobe ibintu byose umuntu ashobora kubishaka kandi umuntu yakwigira inzobe ariko ntabwo yakwigira igikara ubwo inzobe ariko yaba yisize ka mukorogo umuntu yakwigira inzobe ntiyakwigira igikara noneho rero kwihindura inzobe wari igikara utazongera kwihindura igikara waba uri gukora ibintu bibi waba uri gukora ubusa waba uri gukora ubusa niko nari nsanzwe nsa ahubwo iyo twabaye imbere y'Imana ubona ibintu byose byahindutse ubwiza bwayo iyo dutinze imbere y'Imana ubwiza bw'Imana butuzaho mukatwita inzobe kandi ari kwa kundi twasaka muka feva yitujeho mubona nyine dusuko tutasaka niko Mose yameraga iyo yajyaga imbere y'Imana yagarukaga bati wabaye inzobe urarabagirana ayidigiri ibintu byose bishobora guhinduka ariko ntabwo twakwihindura inzobe turi igikara kuko twaba twihombeje na ba bandi bihindura inzobe ari igikara barihombeje ikigezweho ni kwa kundi yanatirera imana yawe yaguhaye iyifite hiti kuruta ibindi wakwisiga ibyo ari byo byose yego nkawe nka pastor ndabizi ukunda gukurikirana ibintu byinshi cyane bivugwa kuri iyi mihanda yacu tuba twibereyeho ejo nibwo umusore witwa Princekid yaburanye aburana bivugwa ko uyu musore kubera abakobwa bagiye bamuca imbere harimo bamwe yagiye yakaruswa igitsina hari uwo twaganiriye arambwira ngo ese wowe bagusize hariya biriya bintu kwagwa n'ikindi butabikora nkamwe nk'abakozi imana bira mu bivuga hiki gutatereta se iyo umusore adatereta bavuga ko intama ya mukandagiye impamvu yateretaga nuko ari muzima ubwo se akaba ariyo mpamvu impamvu yateretaga nuko ari muzima ubu mama wawe atarabona ikimenyetso cy'uko utereta ya mituro kugira ngo gusengere ngo ukore deliverance impamvu yateretaga rero nuko yari muzima hanyuma impamvu ari hari ahubwo byabaye isaga nuko yateretaga ni nk'uko mwarimu yatereta abanyeshuri yigisha abanyeshuri baje mu ishuri kugira ngo ubigishe ubumenyi ubumenyi wowe utangiye kubatereta watandukiriye nawe rero n'abakobwa babaga bari mu irushanwa ry'umuco hanyuma ari mu nshingano ye na kampani ariye ibyo rero nibyo bari kugenzura none se byabereyemo ariko ntabwo biremezwa ko ari uwo yateretse cyangwa bakoranye imibonano mpuzabitsina tubiharira inkiko ziracyashakisha ibimenyetso hari nk'umupastori ejo bundi wari wahanuye ngo Princekid ngo arafungurwa arangije birangira ahubwo urubanza rubereye mu muhezo nkabiriya habura buhanuzi n'iki mu buvuga mu nkamwe nk'abakozi b'Imana barashaka kwereka isi n'amahanga ko ari abahanuzi satani nabo rero azerekana ko atari kuba ubundi se guhanura kujya kuri YouTube ngo nakazafungurwa ubwo ni ubuhanuzi none se ubundi azagwa muri gereza cyangwa azaguma imageragere ibyo ntabwo ari ubuhanuzi ibyo ni ugutwika
abantu niba bashaka guhanura nibaze tubigishe guhanura twabwira uburyo umuntu ahanura imyaka 20 ikazarangira atavangira bisohora ariko wemera ko mu Isiraeli habaga ishuri ry'abahanuzi ese bigishaga iki mu ishuri ry'abahanuzi bigishaga guhanura ubu rero nta shuri ry'abahanuzi rihari umuntu yabyuka mu gitondo akajya kuri tubigo ndi umuhanuzi akabona bapfunyira amara undi se kujya kuri tubigo mpanuye yuko umuntu ufunze azafungurwa ubwo ni ubuhanuzi kwatabivuze kera se kwatahanuye kera ari kurya hiti muri Miss Rwanda agihereye ati umuyobozi wa Miss Rwanda agiye kuzafungwa no yari kuba ari umuhanuzi ibyo rero ni imitwiko y'abapasiteri n'abihinduye abahanuzi ibyo ntabwo ari ubuhanuzi ukujyari ugahanura ngo ndahanuye ngo nakazafungurwa ngo ni ubuhanuzi ngo si ubuhanuzi ayo ni amaranga muti hari ibintu bita ngo ni uyu nguyu se cyangwa ni uyu utu n'abana bakina ngo ni uyu nguyu se cyangwa ni uyu ariko mu byari byo byose ni uyu nguyu ibyo ni ugushakisha ni finda ni ugufinda ubufindo yafinze nabi rero nubwo ubufindo yafinze yabwitiriye imana yafinze nabi yamwaye ni ikimenyetso cy'uko atari umuhanuzi ejo arongera agaruka ati narabivuze n'aburo ni wavango yasebye uko batuye mu gisebo bazaguma no guseba abo ba pasteur gusubwana guhanura ngo nakabazamufungura ahubwo umuhanuzi ni wari guhanura cyagiye misi cyuki ati imana yanyeretse ko misi Rwanda azafungwa nta munyarwanda ubizi uwo niwe yari kuba ari umuhanuzi urero uvuga gutyo ntabwo uba uri umuhanuzi none se iyo urebye nk'abakobwa bitabira irushanwa rya misi Rwanda urabona n'abakobwa beza cyane bagiye baca muri iri rushanwa ariko urabona hari abavuga ngo kirana cyo ni ikigeragezo ko abakobwa beza nk'abariya ba Mutesi Jori ba Muheto abakobwa nyine ubona bagaragara neza ngo baraciye imbere uriya musore kirana cyo ngo cyabaye ikigeragezo neso abagore bose tuzahura mu muhanda n'abanjye abagore tuzahura mu muhanda ntabwo ari abanjye kandi ni umugabo n'abakobwa bose muzahura uri umusore sababo umuntu akunda umwe bagashingura none se wabo baba bashaka kuvuga yuko uriya musore yaryamanye n'abariya abakobwa bidutukira abakobwa niba ari kurushama urukiko ruzaca imanza kubayobora none se buri intumbero iyo abakobwa bose baca imbere ye Miss Rwanda ntigende neza ngo abone amafaranga yari kwishima ibyishimo by'umuyobozi wa Miss Rwanda si abakobwa bamuca imbere ibyishimo nubwo kampani ikora inshingano zayo ikinjiza amafaranga nibyo byari ibyishimo bye ibyishimo nuko kampani ye ibona amafaranga ibyishimo ntabwo ari uko abakobwa bamucaga imbere none se ko hari video yagaragaye ari gusaba happiness binde Princekid none se no muri gereza bafunga umuntu yego baragufungura umusore ukandikira agapapuro sheriyo ati sheri disquiti ati ndagukumbuye ukashaka ahantu ugahisha umupfundikizo w'isorori cyangwa ahandi kakazagera kuri sheri wawe ati sheri disquiti ndagukumbuye none se wahafungiyeho ubugabo bwe bwarapfuye buracyakora kuko ni umugabo ni muzima hafunze umubiri ariko ntabwo ubugabo bwapfuye kuba rero umusore yatereta ni ikimenyetso cy'uko ari muzima mbese urabona biriya yari akwiye kubikora akamubwira ati wazambaye happiness inde Princekid none se ubo nibamufunguraho ntazatereta nibamufungura azatereta ega hari umugabo witwa Yakobo yaragiye yakundanye n'umukobwa bene uwo mukobwa noneho bene wabo bicaza umukobwa kwambwira atari kuba mukobwa warasaze Yakobo uramuzi ati icya mbere yavutse afashe murumuna we Esawu agatsisira icya kabiri yibye intama za Labani icya gatatu ni umugabo w'ikigoryi yakoreye umugore imyaka 14 wemeye kujyana n'umusore nk'uriya umukobwa uzi uko yababwiye yabwiye ati sintajyana na Yakobo sinzigera ashaka ati turajyana ibyo byose yarabikoze ariko ndabyemeye kuba se wafunze umusore ubundi nafunguka bizamubuza gutereta azaza aterete kuko ni nyine aratereta ari gushaka ko bazabana iyo umuntu atarabona uwo bazabana bari mu rungabangabo uhura n'umukobwa ngo ni uyu nguyu se cyangwa ni uwo uzi ntararongora jyewe niho nabwirije mu nsengero nyinshi nshakisha uwo nzatereta kandi najyaga mu ruhengeri nkajya ibyumba mutahe mu gatsata kwakunda ugenda ubwiriza korazi karirimba uriya ati ariko ni uyu nguyu cyangwa ni uriya abandi bagakora porotokole ni uyu nguyu cyangwa ni uriya uhitamo
ariko namutaga mu gatsata nuye mu biryo ukamuta kigenyera igisenye mbwiriza nanakubita ijisho n'umunzamukura iwo ugende ushakisha kandi naramutaye kuba rero abakobwa bari gucari imbere none se we yambaye fime atareba ko abakobwa ari beza bari kabagabo se bararaga muri minsi bose nabakunda minsi harabaje gucagura abakozi bazashira mu makampani haraje gucagura bazabamamariza hari nabaje gucagura abafiyasi bazatega na diaspora baratega batega indege bakaza muri minsi Rwanda baje kureba ubwo se kuba yareba nikosa ariko harimo uwo bita ngo Elisa yateretaga ninde minsi Elisa nibyo simbizi bizi ucamanza soze ko yanafunzweho Simbizi bizi ubucamanza impamvu bamurekuye nuko basanze atari byo nuko basanze atari byo kandi nabwo yaramuterese yego ahubwo bazatwigira itegeko ivuga ko umuntu aterese umuntu wumvise umuntu aterese umuntu cyemba mbona adakwiriye gufunga yego ari numu gutereta umuntu wujuje imyaka 18 nawe wujuje 18 iryo tegeko ahubwo bazagiye neza kandi wowe wenda ushobora kuba umufite mu nshingano zawe ngo nica bita kumuhoza hinkeke yego kumuhoza bakavuga na ruswa ishingiye ku gitsina nutama ndakwiruka nutama ndakunaniza mwirukanishe abana bave mu ishuri iryo ni ihohotera uhote umuntu musaba happiness sibyo hanyuma rero hakaza ariko kuba watereta umuntu mukuru ngo umuhoza ku nkeke umuterita sije wiga amategeko ariko akubazakarebeho nubundi utereta urashishikara utera imitomo ariko bajya bavuga ngo bakire ntago bashobora gutera iyo utere tutera imitomo sheri shushu sweetie I love you so much ukamutera amagambo ukamwandikira ukamubwira neza nuko batereta ibyo nibyo biza guhinduka mu itegeko ngo nuguhoza umuntu ku nkeke umuterita none se iyo utereta udaterese cyane wamubona oya gutereta ni competition utereta umukobwa ari n'undi umutereta wumvise niyo mpamvu ugomba guhoza ku nkeke nyine ugatereta ahubwo ikibazo kuba wahoza ku nkeke umuntu ukamwirukanisha ku kazi cyangwa ukamubuza uburenganzira bwiwe nibyo bigaruka bikaba icyaha buriya se tuvuge ko nawe kirari icyaha yakoze ikihe kiriya cyo gutereta bari abakobwa oya ibyo birimo utuntu tubiri twarabivuze birimo ibintu abana b'abakobwa leta yamuhaye abana b'abakobwa yego umuryango umuha abana b'abakobwa minisiteri y'umuco imuha abana b'abakobwa minisiteri y'urubyiruko imuha abana b'abakobwa bamuha n'ikibuga byiniramo bamuha na kashe kuko kampani ye iremewe icyo gihe ugomba gutumbira amafaranga ntuje gutumbira gutereta b'abakobwa bakohereje burase biratse sibya birimo karande nabwo mbizi kudatereta niyo karande naho gutereta ntabwo ari karande mbese uterese ugatereta abantu benshi urumva atari ikibazo kudatereta niyo karande kuko nshobora kuvanga intama yaramukandagiye nk'ubu nkawe reba imyaka ufite reba murumuna uri kuri kameraman na wa wundi udahari nk'ubu nkamwe mufite karande nka nomero ya mama wawe nuna kuko mama wawe aramituro ukorere deliverance ikorere nde nikorere wowe none si iyo mama kubonye mama wawe uri igisore gifite ubwanwa bungana akareba na kiri na cyakindi kiri mu rugo na cyakindi urambira ko mama wawe ataza kumumaga ati nyakubaha Joseph umukozi w'Imana urera abahungu deliverance kudatereta niyo karande ariko abakobwa bara ntabwo ari karande muri ino minsi kubaka ntabwo ari uguhubuka bisanga ubanza ubitekerezo rero no mugiye kubakana niyo mpamvu ubona basunarebe ko umuko unarebe ko umukobwa afite akantu se amafaranga oya ibyo ni ntago bigendera ureba koko niba umukunze nagukunze siko bigenda se urashaka umukobwa ukenye se mubonye mukunze namushaka umukene guteranya undi mukene bibyara iki turabakene umukene guteranya ariko tuzatarabakene ku mutima egare kandi abakene ku mutima abakene babiri abakene ku mutima sizi ko ari imana umukene ku mutima guteranya undi mukene ku mutima baba abakene bangahe babiri ushaka gushaka umukobwa ukenye ariko ufite mu mutwe noneho ubwenge bwawe amafaranga ufite ugateranya ubwenge bw'uwo mukobwa bikabyara ubukire ariko kuba ukenye ugashaka n'umugore udafite ubwenge wumvise natwe umuntu ufite n'ese uzagura n'iki umugore ufite ubwenge umugore ufite ubwenge
yizera ijambo ivuga ngo ayidigire imini dig. Gukira nonaha, uhoka ni nonaha no kwataka. Uwo mugore rero, umukobwa rero arabyuka mu gitondo, akataka, agatigita. Avuga ati ngomba kubona amafaranga, ngomba kwigurira amavuta, ngomba gusa neza. Ntabwo nkeneye umugabo uzansuzugura. Abo nibo bakobwa umuntu ashobora kurongora bakenye. Wa undi ravuga ati kamana yakoreye amafaranga azankiza. Yego. Agategereza ngo asamanuka kwiryo. Bazarongorwa n'uyu afite. Yego. Umva niye yagezemo. Ayagira nk'uyibye. Umva aho ngaho baguhamagare uze kubasengera kuri okaranda. Kuri ya nimero. Ariko hari n'abahungu akubwira ati je. Ariko hari n'abahungu akubwira ati je. Nubwo yaba ari umukecuru yambara amenyo yarashize. Yambara ya amenyo batomeka. Yego. Na murongora afite amafaranga. Nese ubwo barongoye amafaranga. Abo n'abasore babanebwe nabo. N'abasore babanebwe. Batizera idigiri minidi. Ko bashaka gukura amaboko mu mifuka bagakora bagatera imbere. Uwo musore nawe rero utumbiriye y'umukecuru, utumbiriye y'umupfakazi atakoreye nagera mu rugo azaba asa nk'umwinjira. Uyu munsi wibonye uri umusore ukenye ukabona utuye muri etage utazi utanditse ku kibanza uko nabicaye mu modoka miliyoni 40 ukabona uri kuri konti ya miliyoni 100 yego ese ubwo urwo rugo uzitwa umugore uzitwa iki uzitwa umugabo azitwa umugabo bice kuzana birebire bazakubwira ngo ceceka kandi mwakundanye amahirwe ashobora kugusekera nuko yagera imbere bikanga Ese pastor ko hari abakozi b'Imana babasigaye batukana nk'ejo hari umukozi w'Imana kwaganiriye ikimisagara aramwe mu masharene yaramututse ngo nagasimba inde umukozi w'Imana ye bita Carlos ngo mu masharene yaramututse ngo agasimba bamuhereza agasimba pe Usi umukozi w'Imana nantuka nange ndi umukozi w'Imana nzajya kwivuga kuri YouTube nzavuga ngo ishyano ryaraguye None se ngibyo ngibyo Yewe pastor bampamagaye akantuka najya kuri YouTube ngo pastor yantutse nakwiyubangaga tunawureha nakankubita urushye nabigira ibanga Kuba rero yamwisaga simba nawe akaza kwivuga kuri YouTube uwamwisaga simba yacumuye uwo nawe wabivuze kuri YouTube yacumuye bose bari kwitwa Bose ubwo se yacumuye ute Inde kubivuga gusa Oya hari ibyo tugasubwo n'igicumuro Hari ibyo tutavuga kugira ngo turengere inyungu z'Imana Cyano abari kugira ngo muhishe amabanga y'abakozi b'Imana None se ngo rwego rukomba kubaka Niba umukozi w'Imana abwiye undi bashwanya kamutu wowe ugiye kuvuga ibyo bagututse usenye kuruta uwagututse oya ahubwo urabivuga kugira ngo mumenye abantu bamenye ko n'abakozi b'Imana ibyo simbizi kuko mama Shadene ntabwo atukana ni umukozi w'Imana kereka mfite ibimenyetso uriya nawe sinzi ko abeshye kereka mfite ibimenyetso cyakora tubwire abakozi b'Imana bareke gutwika bareke gutwika bamenye ko ari abakozi b'Imana tuzabwirwa n'iki abakozi b'Imana bari gutwika tuzabwirwa n'iki uzasanga nyine bavugwa n'ibitavugwa bavugwa n'ibitavuga ko numva bitabyoroshye mu minsi yashize apotre Mutabazi nibwo yagaragaye asobwa mu nzu akora press conference yemera ko abaye umunyepolitike nyuma yaho dukoranye ikiganiro urambwira ngo ubwa apotre wari warabumwambuye ndetse ugaragaza ko ubu ngubu agiye guceceka atazongera kuvuga kandi koko kuva icyo gihe ntarongera kuvuga nka urumva atari ikosa wakoze kuba wafata umukozi w'Imana ukamubwira ati ntiwongere kuvuga ceceka ubwa potere ubwamburwa n'ababuguhaye hari uburyo butatu bwambura icyambere ubwamburwa n'Imana kuko Imana yaguhaye kuba apostolique kakubira ngo genda ushinga amatoro uhagare muri inshingano Imana irayikwambura hari uburyo bwa kabiri urwego rwayiguhaye cyangwa mungana cyangwa rugukuriye ukwamburiwe apostolique hari uburyo bwa gatatu umuntu ayiyambura ubwa ushaka kuyiyambura ugatangira gukora bitajyanye ni apostolique niba Imana itarayimwambuye ashobora kuba yarayiyambuye niba atarayiyambuye n'abantu bashobora kuyimwambura bati ibyo akora si byo ega ibyo si cyo cyihutirwa icyihutirwa nk'uko bibiri ivuga ibuko wavuka wihane ukora imirimo nk'iya mbere uhagaze kandi nanone yirinda atagwa kuba rero harakandi ubwo singashubije icyambere singishubije iki cyambere ntabwo uragisubiza wowe waravuze ngo ubwa potere warabumwambuye yarabwiyambuye atangaza ko ari umusesenguzi
yandikaho pike yego hanyuma atangaza ko ari umusesenguzi ndabana ariko ibyo akora yego yarabwiyambuye ni nange sizongera kumwita pote cyakora nzamwita umusesenguzi hari we yagaragaje ko asengera muri dimasiyo ya kane ageze muri dimasiyo ya karindwi undi wasengera muri dimasiyo ya karindwi undi agasengera mu ya mbere cyangwa muri zeru n'ibice bitanu byose ni ugusenga byose ni ugusenga yego amavuta akomeye amavuta mato yubaha akomeye ariko nakomeye yubaha imana kubaha n'abato nyuma amavuta akomeye yego yubaha yoroshye yubaha imana yego agakora n'imirimo ya gikristo yego kandi akubaha n'amakije yego ntabwo atsitaza make kuba ndi umunyabitangaza nibituma nsuzugura abatabikora yego kuko nkoreye bitangaza mu bwami bumwe naba wundi utabikora ni uwo mu bwami ibyo rero nta nubwo twanyura ko yangwa biri muri dimasiyo ya karindwi ibyo ni igisobanuro ibyo ngibyo yego ibyo ngibyo n'undi yabivuga anashaka bakageze ku ya 17 n'uburenganzira bwe aho icyo dukeneye imvugo ibari yongira umusesenguzi bita rwema we yagaragaje ko abantu bo kuri dimasiyo ya kane baba bigaragaza uko batari inyuma nk'imbere ukaba wambaye wenda nk'urugero yagaragaje ishati yashanyutse inyuma ugashyiraho ikoti hasi wambaye ikweto byacikaguritse bari kuri dimasiyo ya karindwi arangije ahita agaragaza ko ariko apostle Mutabazi nawe yarameze yigaragaza ko atari inyuma si ngombwa tumutindeho ye yego reka dusoze tuvuga ngo ari mu kazi ari mu kazi uriya Mutabazi ari mu kazi kiwe yego ntarwaye igicuri ntarwaba dayimoni abamwita umusazi si umusazi afite ibyari gukora nonese apostle nkawe nka apostle mugenzi wawe apostle mugenzi wawe kutageze gutya nibura ngo muhamagara umugire namubwira ati kora gutya na gutya cyangwa mumuteranyiriza areke gusenga wamuhiyize wamuha iyo gusenga kuko reba nawe nawe wamuha iyo gusenga azi gusenga yirije ni wamuha iyo kuvuga azi kuvuga ni wamuha iyo kwiga yarize ni wamuha iya hari ibintu takurirwa winjiramo kuko ubikora biza akabikora kabizi rero uzi icyo kakoze Ari akakoze se. Naho rero kumubwira ngo twamuteranyirize. Yego. Ntabwo Mutabazi ari insina ngufiya kubyane ndirwa kwishyura inzu 60,000. Yego. Afite abakunzi bamukurikira byavuga. Yego. Numva bwa ko hari n'abamuha amafaranga akayanga. Ntabwo ibyo bisaba kumuteranyiriza. Ahubwo bisaba kumusengera no kwibuka no kumwibutsa ko ari umukozi w'Imana no kumukunda. Yego. Ubura niki yakora muhuye none aho uhuye na Mutabazi none akanokanye niki wamubwira muhuye namwe mubwira ko afite impano yo kubwiriza ubutumwa bwiza ko yanimiswe kuba potere kwakwiriye kugaruka mu muhamagara bikamurinda kuzajya imageragere bikamurinda kuzajya imageragere bikanamurinda bikanamuhesha kuzasazira ari mu gihugu aguwe neza akarya imbuto z'igihugu kiwe akunda agarutse mu muhamagaro byamurinda kujyimageragere bikamuhesha kuzasazira mu gihugu mu gihugu icya kabiri namwe busa yuko baba ari abanyabyaha abari inyuma y'igihugu n'abari mu gihugu bafite inshingano zo kubabwiriza no kubasengera no kubakunda adafite inshingano zo kubatuka yego no kubita andi mazina yego apostle turagushimiye cyane nawe urakoze cyane imana iguhe umugisha nawe imana iguhe umugisha utagabanyije I digree mini asubone umugisha warawugabanya warawugabanya nabwo bawugabane biri abakoresha bw'imana iguhe umugisha ngo tuwusangire ntagatamenye imana nifite umugisha isangiza abantu muri muntu wese afite umugisha wiwe ufata uwawe utahane nanjye mfata uwanjye mutahane imana ni inyamigisha kuri ubwo iyo umuntu ngo imana iguhe umugisha ngo tuwusangire ubukozi ikose imana iguhe umugisha nawe iguhe umugisha ntisangize abantu iguhe umugisha nawe iguhe umugisha iguha amahoro nawe iguha amahoro tubwire abantu ngo ayidigire imini dig ukira ni nonaha gutegeka ibyo abantu batatse basengeye bikanga ni nonaha kwirukana inyatsi na karande ni nonaha ibintu byose ubona abantu bazamuka bakongera bakamanuka bakitura hasi bagakura bikanga bishingiye mu mivumo na karande n'inyatsi n'imitongero yego washaka kubavugisha
ni 0788 54 11 11 urakoze cyane.